Yesu ashimwe reka dushimire Imana cyane tuyishimire urukundo rwayo rwinshi tuyishimire ineza yayo idahwema kutugaragariza uko bwije n'uko bukeye izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro sinzi niba turi kumvikana muramutse muri kunyumva mwabingaragariza mu butumwa mwakandika kugira menye niba tugiye gutangira turi kumwe mbese muri kunyumva amena ndabona ko turi kumwe reka Imana irusheho kudufasha cyane kandi muri kano kanya ubwo ibyemeye Mwuka Wera adukoreshe kugira ngo icyo yifuza ko twumva muri kano kanya aba ari cyo twumva kandi kidukizanye dushima Imana cyane uburyo iba iyobora ibintu mu mugambi wayo utagerwa ikaba yemeye yuko tugiye kuganira ku ijambo ryayo ngira ngo ubwashe ubwo twari turi kumwe twari twatangiye uruhekane rw'ibyigisho ariko bigaragara yuko umwanzi yagomeje kurwana cyane ariko Imana iza kubyemera yuko dusa nk'ababisubitse kuko niko yabishatse ariko nshimiye Imana yuko mu kugambirira kwacu tukavuga ko tuzongera kubisubukura nta muntu wari uzi yuko ibyo bintu byakunda ariko Uwiteka ahabwa icyubahiro kuko arabyemeye ubwo abyemeye rero reka mbinginge kugira ngo yaba ari njyewe yaba ari mwebwe twese twemere guca bugufi maze Mwuka Wera akorane n'imitima yacu kandi ubwo ijwi ry'Imana rivugana natwe nukuri ndabinginze ngo twumve kurarika kw'Imana kandi tuba abantu bafata ibyemezo byihuse cyane reka twanze duhumbye amaso yacu maze tugenge turagushimye Imana yacu izina rye rihabwa icyubahiro tugushimiye ko tugaruye hano turaje ngo wumve icyo tubwira hari icyo twifuzaho reka umuntu wese wageze aha yumve yuko uyu munsi hari ikintu Imana yifuza kuvuga kirebana n'ubutima we ibyo ndabizi neza kuko iyabaga nta kintu cyavugirwa hakirebana n'umutima w'umuntu wese uri hano ahari ari kuba ari kubikurikirana ibindi byigisho ntabwo yagombaga kuba ari muri uyu mwanya ariko kuko nge nawe twahabonetse nijyamye cyuko ijuru hari ikintu byifuza kumenyesha imitima yacu uduhe kumva ijwi ryawe uduhe gufata ibyemezo bishobora gutuma mu gihe gito gisigaye tuzaba tubasha guhishanya ubugingo bwacu muri Kristo Yesu ibyo nibyo tugusabye twizeye kuduha n'abakwizera bose mu izina rya Yesu amen ubwashize nari ndimo mbabwira insanganyamatsiko tugiye kumara igihe tuganiraho kubatanzi amazina yanjye nitwa Nsengiyumva Joseph iyo nsanganyamatsiko nubwo hari ikintu cyabayeho bigasa nkaho bisubitswe ariko nubundi niyo tugiye kongera kuganiraho kandi ndifuza yuko icyigisho twari twatangiranye kwigana nubundi cyo cyigisho ari cyo twongera guheraho tuzigana ibyigisho muri iyi minsi bigeze muri bine guhera none dutangira isabato kugeza dimanche reka mbasabe kugira ngo Mwuka Wera azarusheho kubana natwe kandi tuzagira umugisha kuwiteka muri aka kanya rero ngiye kuganira ku ruhererekane rw'ibyigisho bine bifite insanganyamatsiko igira iti ibyangombwa simusiga mu mwiteguro w'imvura y'itumba ibyangombwa simusi mu mwiteguro w'imvura y'itumba hari impamvu natekereje kuri iki kintu kandi ndagira ngo umuntu wese nawe agitekerezeho cyane dukwiriye kwita kuri ibi byangombwa kubera yuko turi mu gihe ijuru ryiteguye gukorera abatuye isi ubwoko bw'Imana igikorwa cyo guhembura imitima yako
turi mu gihe cy'ijwi rirenga rya marayika wa gatatu. Ijwi rirenga ryatangiye icyamagana 888 igihe Babona na Jonas bazanaga ubutumwa bwo gutsinjwa n'ubwo kwizera, nibwo ubutumwa bwa marayika wa gatatu bwari bwaratangiye icyamagana 847 bwahise ko bwongererwa imbaraga bugahinduka ijwi rirenga. Ellen White yaranditse ngo icyo gihe abantu bakiriye ubwo butumwa ngo ibitonyanga by'itumba byaguye ku mitima yabo, kandi mwuka wera yakomeje gutangwa ku bantu bose bamwifuzaga. Imvura y'itumba rero yakomeje gutangwa ku rugero rutandukanye, kuko mwuka w'Imana atangwa ku rugero rugiye rwisumbuyeho bitewe n'uburyo abantu bamusaba ndetse n'uburyo bamwifuza. Ntabwo mpamya nshidikanya ko iki gihe tukiri ku bitonyanga by'imvura y'itumba, ahubwo iki gihe ijwi rirenga rirarushaho kugenda ryongera imbaraga ndetse turenda kugera ku musozo wayo. Niyo mpamvu ngira ngo mbinginge cyane muri iyi minsi buri muntu wese abe mu mwanya wo gutegura umutima we, kuko Imana yiteguye gutanga mwuka wera mu rugero rw'imvura y'itumba, kandi iri kumuha abiteguye kumwakira. Ubu nababwiraga ikintu gikomeye cyane cyitwa kumenya gukoresha amahirwe n'igihe abantu baba bahawe. Ni nababwiye ubwashize dutangira muri Zaburi ya 90 uhereye ku murongo wa 10, aho Dawidi yavuze amagambo amaze kwitegereza uburyo umuntu aba ku isi igihe gito cyane, kandi icyo gihe ari kwikorera ibintu ashatse yumva rwose ibyo bintu ntacyo kubaho ari ku isi ari nk'ikintu kigomba guhoraho, ariko akajya kubona akabona urupfu ruramutunguye. Dawidi arangije abona uburyo umuntu abaho igihe gito cyane, yandika amagambo avuga ngo kuko dekansome Zaburi ya 90 umurongo wa 10. Ndifuza yuko amagambo nyasoma kugira ngo turusheho kuyatekerezaho mbere yuko twinjira mu kisho cyacu. Murongo wa 10 uravuga ngo iminsi y'imyaka yacu ni imyaka 70, ariko kandi nitugira intege nyinshi ikagera kuri 80, nyamara ibyiratwa byayo ni imiruho n'umubabaro, kuko ishira vuba natwe tukaba tugurutse. Dawidi amaze kwitegereza ubuntu uburyo umuntu aba kuri iyi si igihe gito cyane, kandi urupfu kaza rumeze nk'urumutunguye umuntu mu gihe yikoreraga ibintu bye bisanzwe, nababwiye yuko reka mbabwire nta muntu n'umwe ubu turi kuvugana gutya nanjye ndi kubabwira aya magambo sinshobora kubabwira hazaza hanjye mu minota 5 iri imbere, kuko ubu tuvugana ibyanjye bishobora guhita kubirangira. Kandi icyo gihe ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu wese azahabwa ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri, ari ibyiza cyangwa iki cyangwa ibibi. Niyo mpamvu Dawidi amaze kureba kuri iki kintu, mwuka w'Imana yagendereye intekerezo ze maze atekereza mu buryo bukwiriye, ari nabwo buryo umuntu wese muri iki gihe uriho yagakwiriye gutekerezamo. Umurongo wa 12, utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Yobu 28 mungura 28 haravuga ngo kubaha Uwiteka ni bwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Imitima y'ubwenge ni imitima ifite icyifuzo cyo kumvira Imana kuri buri ntambwe yose ku mucyo wose ijuru rizatanga. Hari imitima iba yiteguye gutera intambwe yo kuwumvira, kandi hari imitima iba yifuza gucika ku cyaha n'igisa nacyo. Mwene iyo mitima, uwo mutima niwo Dawidi yifuzaga, kandi ndasaba Imana ngo umuntu wese uri hano, umuntu wese uri mu mwanya wo kwitegura imvura y'itumba, icyo kintu kizirikane kandi kimuraze inshinga. Dawidi yongeye kwandika, Dawidi ni umuntu wari waranyotewe n'agakiza, Dawidi ni umuntu wari waratwaye ingamira n'ikintu cyitwa ubugingo buhoraho, Dawidi yari yarasogongeye amenya yuko Uwiteka agira neza. Muri Zaburi ya 42 yigeze yandika amagambo aravuga ngo nk'uko imparakazi yahagizwa no gushaka imigezi niko umutima wanjye ukwifuza. Dukwiriye kwifuza ubugingo buhoraho
kugeza ubwo twumva ibyo bintu byadukuye mu gitere kugeza ubwo aho turi hose naho tugenda hose buri kintu cyose tuzadukora tuba turi gutekereza ku kintu cyitwa ubugingo buhoraho ikintu cyose umuntu akoze ijambo ryose umuntu avuze igikorwa cyose umuntu akoze ikintu cyose umuntu ari gutekereza ibyo bintu akagerageza kubihuza n'ikintu cyitwa ubugingo buhoraho kandi akabihuza atihenze kuko mbanzi ko Satani abafite ibyongorero yongorera abantu kugeza ubwo abereka ko ibyo bintu ntacyo bitwaye. Imana idufashe cyane ubwo tugiye kwigana iki cyigisho umuntu wese ari mu mwanya wo gushaka Imana kandi ayishake ataryarya. Ndababwiza ukuri yuko igihe dusigaje ni igihe gito cyane. Ibi ngibi ntabwo mbibabwira nk'abantu namwe mutari kuri iyi si ngo murebe ibiri kuba mubivuze n'iki ijambo ry'Imana ryavuze. Umwuka w'Imana ari kuva ku isi kandi tutizaje dufite ibihamya byinshi umuja w'Imana yari yaranditse kuko mu bihamya by'itoro muzingo wa gatanu umuja w'Imana yanditse ku kintu kizatwereka ko umwuka wera atangiye kwivira ku isi kandi ko yatangiye kuva ku bantu. Yaravuze ngo igihe ubuprotestanti n'ubukatolika ubuprotestanti buzarambura ikiganza bukakirenza umworera wabatandukanyaga maze bagafatana mu kiganza. Yavuze ibintu bitatu by'ingenzi. Yaravuze ngo icyo gihe abantu bazamenye yuko hagiye kubaho gukora kwa Satani guteye ubwoba. Arongera avuga ngo bazamenye yuko igihe cy'imperuka cyegereje. Ibyo bintu byabaye mu mwaka 2017 n'icyo gikorwa cyakozwe aho abaprotestanti barambuye ikiganza bakakirenza ibintu byabatandukanyaga n'ubukatolika bagafatana mu kiganza bakaramukanya uwo mworera bakawusibisha kwiyunga. Ibyo bintu muziko byari ku itariki 31 z'ukwezi kwa 10 2017 rwose isi yo yabonaga ari ikintu gisanzwe nubwo bwose abantu babonaga nta kintu cyabaye ku isi ariko ku isi hari habaye ikintu gikomeye kandi mu ijuru naho hari imyanzuro yari iri gufatwa umwuka wera yari ari kuva ku isi kuko ari nabaye ikintu cya gatatu yavuze. Yaravuze ngo icyo kintu nikiba muzamenye yuko umumarayika ngo marayika ushyireho ikimenyetso ku batuye isi azaba ari mazinga amababa ye yizamukira. Rero turi mu gihe marayika uri gushyira ikimenyetso ku mbata z'Imana marayika uri kwandika imico y'Imana mu ruhanga rw'abantu kugira ngo tugere ku kigero gishyitse gihero cya Yesu Kristo arimo ararangiza umurimo we kandi ikimenyetso twarakibonye. Kandi ndagira mbabwire uhere mu mwaka 2017 umuntu wese witegereza waba warumvise radio ukumva ibitero byahise kubigabwa iyo urebye ukuntu abantu bamaze guhararuka ibintu by'Imana ubona yuko umwuka w'Imana ari kuva ku isi. Iyo urebye mu madini ibintu biri kuberamo biguhereza ikimenyetso cy'ikintu kiri kubaho cy'ikintu cyamaze kubaho. Imana yadufashe cyane kugira ngo ubwo twigire ibyigisho ntitubyige nk'ibintu twagiye twiga wenda mu mwaka 2000 cyangwa se ibintu abantu bize mu cya 1900 tumenye yuko ubu turi mu gihe aho umuntu wese akwiriye kumera nk'usama amagara ye kuko ngiye amagara aterewe hejuru burya buri wese asamaye. Aka kanya tugiye kuganira ku magambo ku cyigisho kiri muri rwa ruherekane nababwiye. Icyangombwa cya mbere tugiye kurebaho ni icyangombwa cyitwa kugurisha ibyo utunze byose. Kugurisha ibyo utunze byose. Ndifuza yuko n'umuntu duhurira aho twari twahuriye muri Matayo, ni muri Matayo cya 10:9 umurongo wa 16. Iki gitekerezo ni igitekerezo abantu benshi cyane bakunze gusoma. Ndifuza yuko nubwo bose abantu baba baragisomye kandi bakagira n'ibyo bigamo ariko nababwiye ko ijambo ry'Imana ryagutse cyane. Ijambo ry'Imana nta muntu n'umwe ngo uzajya mu isoko buri muntu wese ngo azajya avomaho bitewe n'ubukene bw'umutima bitewe n'ubushake n'ingano y'ibyo yifuza gukuramo Imana izajya igenda imwagurira. Nta muntu ushobora gusobanura isomo ryo mu byanditswe byera avuge ngo ubwo ngubwo byararangiye nta wundi muntu uzagira ikindi kintu yongeraho. Igihe cyose abantu b'Imana bazagenda bafite umutima umenetse kandi bafite inyota Imana izagomeza kubagurira, Imana izagomeza kubanywesha ku mazi y'ubugingo kandi Imana izagomeza gusobanura umucyo urushijeho uwo abantu babonye ndetse n'uwo bari bafite. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana nababwiye ukuntu ushobora gusoma nk'umurongo umwe wenda suri mu isezerano rya kera ukaba uwo murongo waba ufite ibintu runaka uvuga
nabaye nk'urugero yureje muri emici cya 50 ushobora kubonamo uburyo Yeremiya yavugaga iby'iribuka rya Babuloni yo mu gihe cyari Bukadinezari ariko ibyo bintu iyo twongeye kubisoma muri iki gihe ntabwo tubona ari Babuloni kwa Bukadinezari iri kuvugwa ahubwo tubona ari Babuloni yo mu byahishu cy'icya 18 kuko ibintu yabihura rero niyo mpamvu iki kintu ngira ngo ntibabwire cyane kugira ngo Imana idufashe twumve iby'iki gice ku murongo wa 16 haravuga ngo iby'umusore w'umutunzi iby'umusore w'umutunzi nababwiye ko dukwiriye kwibaza cyane kandi tugatekereza impamvu Imana itavuze iby'umwana Imana ntivuge iby'umusaza ahubwo Imana ikavuga iby'umusore ikavuga ngo ni umusore w'iki w'umutunzi kandi giye dutangira gutekereza kuri iki kintu mwongere mwibuka amagambo Yesu Kristo yavuze ku itorero ry'Laodikiya itorero yavuze ngo rivuga ko ritunze rivuga ko ritunganiwe rivuga ko rikize nta kintu rikenye nyamara Imana yarireba yareba abantu baryo ikabona n'abantu bafite ubukene mu mitima yabo ikabona ari abatindi bo kubabarirwa ariko hano baratubwira ngo nibyo umusore wari umutunzi nawe yarazi katunze ariko iyo uje kureba neza usanga ibyo uyu musore w'umutunzi neza bihura n'ibyo umunyarodukiya kuko ikintu umunyarodukiya yibwira kwibwira kwe gusa neza n'ibyo uyu musore yibwiraga nubwo Yesu Kristo yaje kumugirira neza cyane akamwereka ikibazo afite cyakoze yagize ibyago ntaga amahirwe yabaye meza Imana natwe yaduhaye umuti yatuhaye tugira inama muri uko kwibesha abantu benshi cyane bafite bari mu itoro rya nyuma itoro rya divansi muso wa karindwi rege ibyeranwa na Laodikiya Imana yagerageje kutugira inama kugira ngo tutazagwa mu mutego nk'uyu musore yaguyemo yatwiye gushaka umuti wo gusiga ku maso gusaba mwuka wera umurikira intege zacu tukabasha gutandukanya ikinini gisa nacyo yatubwiye kugura umwambaro wera kwihana kutajengetse hatari n'ibintu byo guhishahisha icyaha ahubwo umuntu wese akajya imbere y'Imana akavuga nka Dawidi ngo mana ndondora umenye mvuga uti umenye niba hari inzira y'ikibi yihishe muri nge ndajya mbabwire ko icyo ari igihe cyo kwegera Imana umuntu wese akagira iruhande rwayo akayisaba kugira ngo irondore umutima we nta hantu na hamwe ihishwe Imana ikamurondora kandi ikintu imwemeje akajya imbere yayo agisaba kugira ngo imusobanurire icyo yakora ngo abe afite amahoro imbere yayo uyu si umurimo ukwiriye kubaho kwihenda ndetse no kwishuka kuko nzi ko ari cyo Satani azakorera abantu benshi cyane azabatera kufata nk'umurimo woroheje bityo abantu bagerageze gukora ibyo bashoboye ndetse bagerageze kurenzaho ariko ibyo bintu bizabagira ingaruka ikomeye cyane aba bantu bazagira akaga gakomeye bazarira marira ntayo umuntu bita Esawu niyo mpamvu abantu bakwiriye gukoresha amahirwe yabo gukitwa none Yesu ara hari amagambo avuga ngo mu 16 nuko umuntu asahari aramubaza ati mwigisha mwiza nkore cyiza cy'ingo mpabwe ubugingo buhora iki ni ikibazo abantu benshi cyane bibaza na waramusubiza ati unyitira iki mwiza umwiza n'umwe gusa ni Imana ariko nushaka kugera ku bugingo witondere amategeko uyu musore ikibazo yibajije ubundi yorebye mu gitabo cy'ifuzwe byose ku kicho cyacu 57 kivuga ngo usigaje ikintu kimwe ni iki gisho kivuga ku gitekerezo cy'uyu musore w'umutunzi kiravuga ngo usigaje ikintu kimwe bavuga ati musore w'umutunzi ubundi ngo yari yaritegereje Yesu Kristo ibikorwa yakoraga by'impuhwe akitegereza uburyo yakiraga abana uburyo yabitagaho uburyo yabagiriraga ubuntu nuko ngo urwo rukundo rwa Kristo rukora ku mutima w'uwo musore kugeza igihe ngo uwo musore yumvise urwo rukundo rumukozeho rumutwara ingamira yifuza gukurikira Yesu Kristo ndetse no kuba umwigishwa we icyo cyifuzo ngo kimuvukamo kugeza ubwo yateye intambwe yo gukurikira Yesu Kristo ndetse ngo aragenda akimubona ahita karamwegera amubaza ikibazo gikomeye cyane kuko hari ikintu cye cyamaze kubyuka muri we kibyukijwe n'urukundo rwa Kristo amubaza ikintu kimwe gikomeye ngo yakora kugira ngo abone ubugingo buhoraho nzi yuko abenshi turi hano ijambo ry'Imana rivuga yuko urukundo rw'Imana abaroma 2:4
kugira neza kw'Imana n'urukundo byayo iyo umunyabyaha wese abisobanukiwe agasobanukirwa icyo Kristo yamukoreye agasobanukirwa ibyabereye Karuvari ubundi ibyo bintu bijya bikora ku mutima w'umunyabyaha umutima wabuzirikiye kuri Satani ukadebuka uwo mutima ukava kuri Satani ukegurirwa Yesu Kristo ariko nubwo bwose abantu benshi cyane ibyo bintu byababayeho ijambo ry'Imana rikabagiraho rikabereka iby'urwo rukundo rukabarenga rukabarereza kuri Kristo ariko na nisa kuko Satani atagiye kure cyane kandi akiturwanya umuntu wese usanga yifite ikibazo nk'ikiri umusore cyo kwegereza Yesu Kristo amubaza ikintu yakora ngo azahabwe ubugingo buhoraho iki ni ikibazo umuntu wese yibaza kuko burya ngo utabaye ntagakwiriye kwirata nk'umuntu utabarutse niyo mpamvu iki kibazo tukibaza cyane kubera yuko niba none turi gutsinda ariko iyo twatsindwa turamutse turangaye niyo mpamvu tuba turi imbere y'Imana buri gihe tuyibaza ikintu cyose twakora inkomyi yose twakuraho kugira ngo tuzahabwe ubugingo buhoraho iki kibazo rero ntago ari umusore gusa wakigize ahubwo nzi ko n'abantu benshi ndetse nange iki kibazo njya nkibaza ikintu cyose umuntu ashobora gukora ngo azabone ubugingo buhoraho ariko Yesu Kristo yamusubije igisubizo kandi mpamya ko gihuye n'icyo yagusubiza ndetse n'icyo nange yasubiza ariyo mpamvu nsaba umuntu wese mu gihe twiga iki cyigisho umuntu wese yishyire mu mwanya w'uyu musore abantu ikintu tujya dushobora burya ngo ni uguseka abantu batubangirije tujya dushobora kubaseka ariko burya tugize amahirwe tukajya twiga ibintu byose tubishyira ku murongo wacu tubyipimiraho ibyo bintu bishobora kutugirira umumaro kurenza uko twabifata tukumva ko ari ibintu byabwirwaga uwo musore kuko natwe ibintu bitubwirwa bisa n'ibye uretse ko twe tutaba twirebyeho neza ngo tubigenzure Yesu Kristo yaramubwiye ati nushaka kugera ku bugingo buhoraho witondere amategeko Yesu Kristo ntiyigeze amubera indyarya yamubwiye yuko kugira ngo umuntu abone ubugingo buhoraho ikintu agomba gukora ari uko agomba kuba kumvira ubushake bwose bw'Imana kumvira amategeko y'Imana aramubaza ati nayahe Yesu aramusubiza ati ntukice ntugasambane ntukibe ntukabeshyira abandi 19 wubahe so na nyoko ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda ndajya mbwire ngo uyu musore mumuhuze cyane n'umunyarodokiya igihe Yesu Kristo ngo yamubwiraga aya magambo ngo ubundi ngo yumvise ameze nk'aho yamutindiye yumvise ko ibyo bintu ari kumubwira ngo byo kubahiriza amategeko ibyo bintu atari ikintu gikomeye niyo mpamvu ngo yamubajije n'ubwira bwinshi cyane ati mbese wayambwira ayo mategeko ayo mategeko ubundi ni ayahe ndajya mbabwire ngo nshuti bavandimwe ubu kirakomeye cyane kuba wabaza umudivantisi w'umunsi wa karindwi ukamera nk'aho mutegiye ku kintu cyitwa kumvira amategeko iyo umubwiye ibyo kubeza amategeko ahita akabona uwo murongo yarawurenze kuko areba agasanga isabato arayubahiriza yareba agasanga ntiyica agasanga ntasambana wenda mu bigaragara ariko ndajya mbabwire ngo mu gihe twiga neza dutekereze ku by'uyu musore uyu musore nawe yaravuze ati ayo mategeko ni ayahe mbese wayambwira Yesu Kristo igihe ngo yabonaga ngo amubazanye ubwira ameze nk'aho yose yubahirije Yesu Kristo ngo yahise ko amusoma mu mutima we abona umurongo umusore yumviraga aho amategeko ariko ngo uwo murongo wari uri munsi cyane y'umurongo ijuru ryo rishyiraho ku muntu ushobora kuba yumvira amategeko y'Imana uyu musore ngo amategeko yayumviraga mu buryo bw'inyuguti uyu musore amategeko yari yarafashe mu buryo buri bushingiye ku murongo we ariko butari mu buryo bw'umwuka umurongo ijuru ribonera ibintu nuko igihe Yesu Kristo yaramaze kumubwira amategeko yose uyu musore yahise kamubwira ati ayo yose yere mu buto bwanjye narayitonde ayo yose uhereye mu buto bwanjye yose narayitonde ategeko yere mu buto bwanjye yose narayitonde nshima Imana uburyo iyigira ngo itwereke ikibazo dufite ihera ku murongo w'ahantu turi n'imyumvire yacu igihe Yesu Kristo ajya kumubwira ntiyatangiye amusobanura amategeko mu buryo bw'umwuka yayamubwiye mu buryo ayumvamo bw'inyuguti kugira ngo umusore ahite kagaragaza uburyo yumva ibintu aravuga ati yose narayitondeye kandi yavuze ko ari uguhera mu buto
akivuka bwa kabiri akivuka bwa kabiri uyu musore yumvaga ko ngo amategeko yayitondeye uyu munyarodokiya yarazi ku isabato yubahiriza yabonaga atica akabona atiba akabona adasambana kugeza ubwo yumvaga ari umuntu utunganye imbere y'Imana yumvaga ari mu mwanya w'abantu bakwiriye guhabwa ubugingo buhoraho uwo muhungu aramubwira atayo yose narayitondeye none icyo nsigaje ni iki ko numva uri kumbwira iby'amategeko kandi nkaba ndeba ntiba nkaba mbona ndasambana nkaba mbona ndetse n'izuba rirenze ibintu biba byamaze kujya ku murongo ikindi kintu uri kumbaza ni iki wambwiye icyo nsigaje ko mbona ibyo byose namaze kubyubahiriza Yesu aramusubiza ati nushaka kuba utunganye rwose iki nicyo cyangombwa nifuza ko tuganiraho ni nacyo kibazo uyu musore yari afite nubwo bwose yatekerezaga ko ibintu yabishyize ku murongo ariko yari afite ikintu gikomeye cyane kimwe cy'ibanze yaburaga mu mibereho ye ikintu cyitwa kugurisha ibyo utunze byose icyo gisho turi kwiga icyo kivuga ngo kugurisha ibyo utunze byose nk'icyangombwa simusiga cy'abantu bagiye kwakira imvura y'itumba cy'abantu bari kwakira imvura y'itumba ubu kugurisha ibyo utunze byose nushaka kubutunganye rwose genda ugurisha ibyo utunze maze uhe abakene nibwo uzagira ubutunzi mwinzu uhere ko uze ugurike iki kintu cyitwa kugurisha ibyo utunze byose kivuze gufata ubushake bwawe bwose ukabushyira hasi ukaburambika mu bushake bw'Imana kivuze gukuraho ingo mw'ikintu cyose gishobora kukubera intaza kuguhabwa umugisha n'Imana kugurisha ibyo utunze byose bivuze kwihana icyaha cyose mwuka w'Imana azagutungira urutoki udaciye iburyo cyangwa ibumoso bivuze gushyira inarijye hasi bivuze gushyira ubwibone hasi ukumva ko uri umunyantege nke Kristo muri wowe ari we wagushoboza kugurisha ibyo utunze byose ni ikintu gikomeye cyane genda ugurisha ibyo utunze byose nubwo uyu musore hari uburyo urukundo rwa Kristo rwari rwaramukozeho kandi nzi ko abantu benshi rwabakozeho pe ariko ndagira mbabwire ko muri uru rugendo abantu baracyafite ibintu bike na bike bikibazirikiye ku mwanzi baracyafite amabanga amwe n'amwe bagifitanye na Satani baracyafite amabanga na n'isaba afite isoni zo kumena ngo bayasandaze ibyo bintu babikurikiranye Imana Imana barayikurikiye ariko hari utuntu tukibaboye kuri Satani kandi banze kugurisha burundu ngo baheze ibyo baguranye na Satani byose ntabwo dushobora kwakira imvura y'itumba tukiri kuri uwo murongo ndagira mbabwire ko tugomba kugera ku murongo aho abantu b'isi abantu batekereza mu buryo bw'umubiri batureba bakabona wagira ngo nta bwenge tugira nyamara turi abanyabwenge mugani wa Pawulo ati nubwo tugaragara nk'abakene ariko dutungishije rero kandi Pawulo yaravuze ati buriya ubundi ibintu by'umusaraba ijambo umusaraba ku bantu bari mu nzira irimbuka ubundi iteka ryose bari nk'ubupfu niyo mpamvu ntugatungurwe n'uko abantu bameze nk'aho bagutangariye cyangwa se bari kwibaza impamvu wakoze ibintu kuko ushobora kuzashaka kugurisha mu buryo bwo kwatura wajya kwatura icyaha abantu bakagufata nk'umuntu wasaze bakagufata nk'umuntu wamennye ibanga kandi ibyo bintu ari mwuka y'Imana bigutegetse kugurisha ibyo utunze byose ni ikintu gikomeye cyane ugenda ugurisha ibyo utunze byose iki kintu kidusaba kwatura iki kintu kidusaba kumvira Imana kuri buri ntambwe yose kidusaba gufata ubushake bwacu muri iyi minsi tukabushyira mu bushake bw'Imana gusa kuko abantu tubitse ubutunzi burya ngo umunyarodokiya afite ubutunzi ntugire ngo avuga ko atunze burya afite ibintu atunze ariko atahawe n'Imana afite ibintu yaguze na Satani byinshi cyane afite kubwira gukore ndagira mbabwire ko n'uburyo twumva ko dukiranuka wenda tububahiriza n'amategeko nyamara biri no ku murongo utari uw'Imana wagiye kunatwe tugenda tuyafata mu buryo nk'uko umusore w'umutunzi ubwo nabwo mu butunzi abantu bakwiriye kugurisha bakagurisha iyo myumvire bakareka mwuka w'Imana agasobanura ibite agasobanura ijambo ry'Imana ku murongo Imana yifuza ko baryumva
mwari muzi ko gakiza mu mirimo hari iyi abantu babarafasha gakiza kabo bakagashingira mu mirimo n'ibintu bakora n'uburyo bagaragara ibyo nabyo mu butunza abantu babaraguranye na satani bakwiriye gusaba imana mwene ibyo bintu byose bakabigurisha bakishingikiriza ku mana yonyine. Genda ugurisha ibyo utunze byose uha abakene. Hahirwa abakene mu mitima yabo kuko bwari bwo mu ijuru ari ubwabo. Mbese abantu bari guha abakene bagurishije itegeko ravuga ngo banza ugurishe ibyo utunze byose. Mbese wafashe muri iyi minsi uri gufata igihe ukegera Imana kugira ngo ikurondore ikwere ku butunzi ufite utaguze nayo. Ibyo bintu nubikora nzi ko Imana izabikwereka kandi izakwereka ibintu ukwiriye kugurisha ikaguha ubutunzi buzima. Uzaba uri ku murongo mwiza wo kubwiriza ubutumwa bw'ijwi rirenga, ariko niba abantu bajya mu murimo ngo bari kubwiriza ijwi rirenga kandi baranze kugurisha bari guha abakene ariko bari kubaha mu murongo udakwiriye. Ijambo ravuga ngo genda ugurishe maze uhereze abakene, numara kubaha uzaba ubaye mutunzi wo mu ijuru kuko uzaba utunze Yesu. Paul yaravuze ati ngi byarinda mu yanjye byose ubu byampindukiye igihombo ndetse ubu nsigaye ndibona nk'amase kubwo kuronga ubutunzi butagerwa aribwo Yesu Kristo. Mwifuzwe byose ku ijambo ry'ibanze banditse amagambo avuga ngo mu bihe byose abantu ngo iteka ryose bahora baharanira gutera imbere no kugira ikintu bageraho gitandukanye n'icyo bagezeho. Ariko ngo iteka ryose y'abantu bateye intambwe bumva n'ubundi muri mu mitima yabo harimo icyuho batarigeze bagira ahantu bashaka, ngo Imana yemeye ko ibyo bintu biba mu mutima w'umuntu ku buryo nta kintu azigera ageraho muri iyi si ngo yumve kimunyuze, ku buryo nta kintu azigera ageraho muri iyi si ngo yumve abaye satisfait are kiramuhagije, ngo Imana yasize uwo mwanya wonyine nk'umwanya uzuzuzwa gusa n'umuntu uzatuza Yesu Kristo mu bugingo. Ubonye Yesu abonye ubutunzi, ubonye Yesu Kristo uwakire Kristo akamugira nyambere mu mibereho ye, ndagira mbabwire ko uwo muntu yasogongeye akumva uburyo ibyo bintu bimeze, niyo waza ukamuhereza imyanya y'abantu b'icyubahiro baba ku isi bakomeye bavugwa, ibyo bintu ntiyabigurana gutunga Yesu mu mibereho ye. Ukabaza ikintu buriya Pawulo yavugaga ati ubu nsigaye mbibona nk'amase kuko kuronka ubutunzi butagerwa aribwo Kristo Yesu, nibwo uzaba umutunzi mu bwami bwo mu ijuru. Maze uhere kuzunkurikire, uhere kuzunkurikire. Reka twumve uwo musore yumvise iryo jambo agenda afite agahinda kuko yari afite ubutunzi bwinshi. Agenda afite agahinda kuko yari afite ubutunzi bwinshi. Uvandimwe, mbese ubu nta butunzi waba ubitse utaguze na Kristo? Mbese ubu ntiwaba utunze ibyaha? Mwuka w'Imana ntiyaba atunga urutoki ku bintu bimwe na bimwe? Ndetse twatuntu tumwe wita utuntu tworoshye? Mbese muri iyi minsi wasanze abaturanyi bawe bose wabajije Imana ngo iguhishurire imibanire yawe n'abaturanyi bawe, iguhishurire imibanire yawe wagize n'abizera bo mu itorero, iguhishurire imibanire yawe wagize n'ab'umuryango wawe. Ibi bintu uri kubikora muri iki gihe Imana iri gutanga imvura y'itumba kandi yiteguye kuyihereza abantu bose bari kuyisaba. None se ibyo bintu niba utari kubikora uri gusaba imvura y'itumba uri mu mwanya wo kuyakira? Tuti bavandimwe, Bagalati cya gatatu umuntu wa kane baravuga ngo ntimwishuke Imana ntinegurizwe izuru. Ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Umuntu wimira guhaza umubiri we azasarura kubora muri we, naho umuntu wimira ubugingo mu mwuka azasarura ubugingo buhoraho. Bifuza ko abantu batekereza cyane kandi nanjye ndi kubabwira ibi mbabwira nanjye muri iyi minsi ndi kwibaza ibibazo.
nta muntu kwiriye kujengekera ikintu kitwa ubugingo buhoraho kandi dusigaje igihe gito cyane nubwo ibi bintu abantu babibwirwa bakagira ngo igihe ni kirekire ariko agahe ni gato cyane nzi uko abantu igihe kizagera ngo bifuze ikibwirizwa nk'abantu bari kwifuza umugisha bawirukaho ariko ntibazakibona cyo tuzakigana wera mu Isiraeli bazumva ijwi ribwira imitima yabo ngo byaratinze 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 cyane ijambo ry'Imana rivuga ngo byatwaje mu minsi imperuka kiro kivuga ngo kwitegura gusukirwa imvura yitumba hari amagambo avuga ngo neretswe ko ari nta n'umwe ushobora guhabwa ihembura burayitumba keretse amaze kubona insinzi kuri buri futi ryose rijya rimwizingira imana ntibeshya imana ntibigurizwa kandi ntukagire ngo insinzi ntishobora kuboneka nujya mu mwanya w'abantu bavuga ko insinzi idashobora kuboneka icyo ni ikindi cyaha nacyo uri gukora cyo gupfobya imbaraga zishe mu gitambo cya Yesu Kristo kuko uramutse uvuze icyo kintu ntabwo waba uri mu mwanya ntushobora kuzicarana mu ijuru rimwe n'umuntu bita Enoki Enoki ibyo tuzabiganira ibyo tuzabiganira kandi bavandimwe kunesha naryo ni isezerano ry'Imana nk'uko dufite isezerano ry'imbabazi z'Imana ngo nta muntu wabwo ngo nagiye imbere y'Imana cyaka imbabazi zayo iyanga kumbabarira mfite umutima umenetse niko umuntu ntatazigira avuga ngo nashatse kurwana nesha ibyo bintu birandanira ahubwo nimureke turebe mu nguni zose kuko haba hari impamvu ituma kunesha kudashoboka umusore arebye ubutunzi afite uburyo ari bwishe agenda afite agahinda asubirayo ndajya mbabwire yuko abantu benshi cyane bafite icyifuzo cyo kubona ubugihoraho ndetse mbabwire ko nta muntu abaza ngo mbese urifuza kuzarimbuka bwe ngo ndabyifuza oya icyo cyifuzo baragifite cyane ariko iyo abantu barebye ikiguzi ibyo bintu Imana iri kubasaba abantu bahita ko bavuga bati noneho rero Mana ibi bintu twabyifuzaga ariko iki kintu dusaba ntacyo tuzaguha twifuzaga kujya mu ijuru ariko tutatuye ibyaha byacu byose turifuza kujya mu ijuru abayisi batabonye ko burya twari abanyabyaha batabonye ko reka mabwire iki kintu kitwa kugurisha ibyo umuntu atunze byose ni ikintu kijya kinanira abantu benshi cyane kandi ku minwa yabo bagaragazaga ko bashaka Imana kugeza ubwo no bwati mbese nta bundi buryo Imana ishobora gutegura umuntu yazajyamo mu ijuru ariko atanyuze muri iyi nzira ifunganye Yesu Kristo yaravuze ngo mugire umwete wo kunyura mu irembo rigize gutera ifunganye ni irembo ritazakwemerera kugenda urya nk'uko ushaka ni irembo ritazemera umuntu yambara nk'uko ashaka ni irembo ritazemera umuntu asokoza nk'uko ashaka ni irembo ritazemera umuntu avuga nk'uko ashaka cyangwa ngo ayambare reka mbabwire ni irembo rizanyurwamo n'abantu bemeye kugira ibintu bimwe basiga bakajyana iby'Imana yemera nubwo muri iminsi abantu bagerageza kwihumuriza bakavuga bati ibintu by'imyambaro nta kibazo bakavuga bati ibintu by'imisokoreze nta kibazo ndajya mbabwiza ukuri yuko Imana ntinegurizwa izuru ibyo ubiba wowe nibyo uzasarura bitegereze wihanganye niba ubiba ubibira mu mwuka kumvira mwuka w'Imana utegereze ubugingo buhoraho ariko niba ubibira mu guhaza ibyorari byawe ry'umubiri utegereze kubora kwawe uko niko kuri ntihakagire umuntu ugushuka ni ko ijambo ry'umuntu ngo ntihakagire ubashuka ubu tugeze mu gihe cyo kumva ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani kuko biratangaje kubona abantu Imana iba yaravuze ibintu muri biranuka buhanuzi ikavuga ku bintu by'imyambaro
ikavuga ku bintu by'imirire barangiza abantu izo nama bakazihinura bakavuga ngo ni inama za Madame White cuti yanjye mbabarira ntiwishuke cyane kuko iyo umuntu yanze inama burya nta inama z'Imana ni itegeko reka mbabwire mbese byagenda gute abantu baramutse bavuze ko kuko tufite inama yo guhamya kandi iyo nama nicyo kintu ushingira abanyarwanda bagomba kuburira ngugingo buhoraho kuko iyo nama bayanze yo kugura umuti wo gusiga ku maso yo kwambara umwambaro wera ndetse n'izahabu mbese si inama inama y'Imana ifite akamaro gakomeye cyane icyo wabyita byose n'ushaka uzabyita ijambo ry'Imana n'ushaka uzabyita inama aho waca hose ibyo bintu birakureba cyane kandi rwose ibyo bintu birifuza kureba icyemezo bifata ushingiye ku myumvire y'abantu ushingiye ku cy'Imana yose Yesu abwira abigishwa be ati ndababwira ukuri yuko biruhije ko umutunzi yinjira mu bwami bwo mu ijuru ndetse ndababwira yuko icyoroshya ari uko ingamiya yanyura mu izuru by'urushinge kuruta ko umutunzi yakwinjira mu bwami bwo mu ijuru iki kintu ntabwo dukwiriye kumva abatunzi hano bari kuvugwa nk'abatunzi batunze byinshi mu by'amafaranga nubwo bwose ibyo bintu nabyo hari abantu bizabera n'umutwaro ariko ndajya mbabwire ko n'abakene nabo mu bukene bwabo nabo hari abantu ibyo bintu bibera ikigeragezo nabo bikanabarimbuza niyo mpamvu aha ngaha tubona abakire Imana hari nawe yemera guhereza ubutunzi bwinshi kuko izi ko bazabukoresha mu murimo wayo ahubwo aha haravuga umutunzi umuntu utunze ibintu byinshi cyane kandi ibyo bintu ataguze na Yesu yaguze na Satani Imana irakwinginga kugira ngo ubigurishe ibyo bintu byose wowe uvuga yuko ushaka ubugingo buhoraho wowe ufite imvugo neza n'icyifuzo nk'icy'umusore w'umutunzi Imana iragusaba gufata ibintu byose waguze na Satani ukayiga imbere ikabiguhishurira ibyo bintu byose ukabigurisha nimba binagufitiye akamaro niba unabigurishije byagaragaza kusebye ibyo bintu ukwiriye kubigurisha kandi ukabigurisha utazuyaje abigishwa babyumvise umurongo 25 barumirwa cyane bati ubwo bimeze bityo niba ushobora gukizwa mbese ubwo bimeze bityo niba ushobora gukizwa mbese iki kibazo abantu benshi ntibakibaza iki kibazo abantu benshi barakibaza cyane abantu benshi cyane bareba umurongo Imana yashyizeho bakavuga batariki ibintu by'Imana biragaragara yuko sinzi umuntu uzajya mu ijuru ndetse bamwe bagera ku murongo wo kuvuga ati mbona Imana abantu bamwe bazajya barana batoranyije abandi bakifashisha imirongo ivuga ati urufatiro rw'Uwiteka ruracyakomeye Uwiteka azabe ibyo bintu byinshi cyane bakabihuza kubera ko babonye ikiguzi ibyo bintu biri kubasaba bakibaza ibibazo nk'ibyo bigishwa bibajije ariko igihe abantu bazi icyo kibazo bakwiriye guhita ko bumvira igisubizo ku magambo Yesu Kristo yabwiye abigishwa yarababwiye ngo Yesu arabitegereza arababwira ati ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana byose birashoboka ndagira ababwira ikintu cyitwa kugurisha ibyo umuntu atunze byose iri ni itegeko ritari mu mbaraga z'umuntu iri ni itegeko riri mu mbaraga z'umuntu umuntu ushobora kubishora ni umuntu wamaze n'umuntu utumbira Yesu Kristo uko bwije n'uko bukeye dutumbira Yesu Kristo ari we banze byo kwizera kwacu rero tunakabiri mu rwa kabiri uko turushaho kwitegereza Yesu Kristo magambo ari mutwa bwatoranyijwe umuzingo wa mbere ku ipaji ya 2:85 aho ngaho baravuze ngo mu gutumbira Yesu Kristo kunesha guherekezwa n'ukundi kunesha iyo dutumbira Yesu Kristo kandi Yesu Kristo tumutumbira mu ijambo rye hari umuntu watumbire Yesu Kristo yitwaga mwene Nkuba ni Yohana guhora yitegereza Yesu Kristo urukundo rwe byageze igihe ruramusaba kugeza ubwo yabaye umusaza avuga urukundo rw'Imana ati nimurebe urukundo ruhebuje data twese yadukunze rwatumye twitwa abana b'Imana kandi koko niko turi bakundwa udakunda ntiyamenye Imana uyu muntu ngo yagiraga amahane cyane ariko mu guhora yitegereza Yesu
urukundo rwa Kristo rwaheje umutima we rurawudebura kugeza uburyo rwamutwaye inganira. Yohana ngo yasigaye mu gatabo k'imibereho yejejwe, aka gatabo baravuze ngo Yohana yaje gusigara, muzasoma amagambo ngo yasigaye urwo rukundo rwaramutwaye, aricyo kirasigaye yivugira nta kindi kitabaka. Ndajya mbabwire ko umuntu uzatumbira Yesu Kristo mu ijambo ry'Imana uko bwije n'uko bukeye, ijambo ry'Imana rizagira urushaho kugenda rimuhindura kandi bizasoza asa nawe. Ibyo ntibishobokera abana b'abantu, ariko ku Mana birashoboka. Indirimbo ijana na cumi na kabiri ngo kuraho ku musaraba wawe mwami nibyo byambeshaho, ariko ngo na n'ubu ningira ibindwaye kumurabukwa nibyo byahise. Reka mbabwire, muri urugendo rwa Gikristo hari ibintu tutazashobora mu mbaraga zacu. Kura mukuwo musaraba, iyo umuntu yibutse ibyabereye Karuvari, igitambo cya Kristo, muri urwo urukundo rushe mu gitambo cya Kristo, rufite imbaraga ishobora gukura umutima kuri Satani. Iyo mwuka w'Imana dusobanura urwo rukundo tukarwumva neza, urwo rukundo rufite imbaraga idebura imitima yacu ikayikura kuri Satani ikayereza ku Mana. Na n'ubu ningira ibindwanya kumurabukwa n'ubundi nibyo byagize. Wari uzi kugwa mu cyaha, watekereza ukuntu Yesu urukundo Kristo yagukunze, watekereza aha ikintu ukoze ukumva uburyo ubaye umwanzi we n'uburyo yemeye kukwitangira, ibyo bintu ukumva bicumisa umutima wawe, kumurabukwa nibyo byagukiza, ukumva imbaraga igukura ahantu wari waguye ikongereka kweza kuri Kristo Yesu. Niyo mpamvu Yohana yavuze ngo bana batonda bari cyangwa mudakora icyaha ubugambi Imana, ariko ntihagire ukora icyaha, dufite umurengezi ari Yesu Kristo. Kadushaka umusozo, ntabwo byoroshye kugurisha ibyo umuntu atunze byose, ariko buriya kuri buri ntambwe yose dufite ingero z'abantu bashoboye ibintu n'abantu babinaniwe. Nababwiye umuntu bita Pawulo ni umuntu yageze ku rwego rw'ukuntu urukundo rumuryohera, ararusogongera, maze kurusogongera kababwiye Pawulo yagira umugisha ku Mana cyane. Yakoze ibyaha byinshi nk'uko abivuga, kandi ajya yivugira ati buriya ndi igihamya cy'uko nta hantu Imana itakura umuntu, kuko niba ari umuntu wakoze amabi narayakoze, nararenganyije, namenye amaraso y'abera, ariko Imana yangiriye ubuntu kandi irambabarira. Pawulo urukundo rwakoze ku mutima we kugeza ubwo yemeye kugurisha ibyo atunze byose akabibona nk'amase, kugeza ubwo yavuze ati ngewe ubu sinkigira ikindi kintu cyo mu isi niraka keretse umusaraba wa Yesu Kristo wateka iby'isi byose bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabera iby'isi nk'ubambwe. Amagambo meza cyane. Ndarikira umuntu wese ko icyo kintu rwose yasaba Imana muri iyi minsi n'igisigaye, Imana ikaduteramo uwo mutima, umutima wo kumva ibintu by'isi. Nubwo ntababwiye ngo ntituzashaka imibereho, nubwo rwose imibereho tugomba kuyishaka, ariko tukayishaka umutima wacu biriho gake cyane, tukayishaka tutumva yuko harimo ikintu gishobora gutuma dutandukana n'urukundo rw'Imana. Iyo ni ikwiriye kuba intego y'umuntu wese uri kujya mu ijuru muri iyi minsi, umuntu wese wumva yifuza kubona ubugingo buhoraho muri iyi minsi. Iyo ni ikwiriye kuba intego ye. Nta kintu na kimwe akwiriye kumva ko cyamutanya n'Imana, ntacyo rwose. Pawulo yarabishoboye, ariko ndababwira ngo hari abantu babinaniwe. Nababwiye umuntu bita Baramu, hari abantu bamwe bagurisha bakagurishaho bikeya. Umuntu bita Sawuli yabwiye kurimbura Abamaleki, kandi burya Abamaleki bagereranya ibyaha, kuko burya ngo Abamaleki igihe Abisirayeli bavaga mu Egiputa guteka kwa kabiri cya 25, bavuga yuko bari barahawe itegeko ryo kuzabarimbura nibagera ku Kanani, kuko ngo Abamaleki bicaga abanyantege nke mu Bisirayeli ab'inyuma muri icyaha ubundi kintu gikora cyica Abisirayeli mu by'umwuka ab'inyuma, abantu bagenda biguru ntege iteka ryose iyo bavuye mu Egiputa, kuko Abisirayeli bakiva mu Egiputa bakimara kwambuka bahise kubaterwa n'Abamaleki, Imana igahora ibibutsa ibyo kintu, mwibuka Abamaleki ibintu babagira uburyo bagendaga bica ab'inyuma abanyantege nke. Abamaleki bagereranya ibyaha
agiranya Satani. Sawuli ahabwa itegeko ryo kurimbura abamareki, kandi natwe duhabwa itegeko ryo kurimbura ibyaha byacu. Abakorisayo cyo cya gatatu. Abakorisayo cyo cya gatatu haravuga ngo murongo wa gatandatu. Abakorisayo murongo wa gatanu. Nuko none mwica ingeso zanyu z'iby'isi, gusambana no gukora ibiteye isoni no kurigira no kurarikira n'imyifurize yose ari yo gusenga ibigirwamana. Ibyo nibyo bizanira umujinya w'Imana batumvira. Natwe dufite ko ryo kugira ibintu twica, kandi igihe Sawuli yagiraga ngo narimbura abamareki, burya abamareki bagarariye ibyaha. Ariko tubona yuko Sawuli iri teko ryo kugurisha yarikoze mu buryo bwo kwiyerutsa, kandi burya Sawuli nawe yari yaravutse ubwa kabiri, kwari yarakiriye mwuka w'Imana ndetse yaranahanuye. Ariko igihe Imana yamusabaga kugenda urugendo rwo kwezwa neza arimbura buri kintu cyose mu mibereho ye, Sawuli hari ibigirwamana bimwe yakomeje kubika. Tubona yuko yarimbuye ibintu bigawa, ibintu bitagize icyo bimutwaye, ariko ibintu bikomeye, umwami Agagi, inka z'indatwa, ibiduhagire, abagazi b'intama beza, ibyo bintu byose arabireka, kandi akajya bireka atanga buri kintu cyose agitangira impamvu imeze nk'aho yumvikana. Ibyo natwe niko bimeze mu mibereho yacu. Abantu benshi cyane iyi Imana izibereka ko bakwiriye kureka buri kintu cyose cyabatandukanya nayo, bagerageza kwikuriraho ibintu bitazagira icyo bibatwara muri ubu buzima. Abantu benshi baraza bakabona hari ibintu bazareka nibafata icyemezo cyabyo bagahita kubanagura akazi. Abantu benshi baba bari mu kazi hakaba hari ibintu babasaba, bazi ko ibyo bintu mu rubanza rw'Imana bazabibazwa, ariko nubwo bakabona nibafata icyemezo kugira ngo barukure ubugingo bwabo, bari buhite kuba nabasezera ku kazi, abantu bagahitamo kugira ubwoba no gutitira, bagahitamo kwemerera kugendera mu murongo w'ubutware bwa Satani, kubera ko barutishije iby'iki gihe ubugingo buhoraho. Mariko 8:33 aramagambo ngo, kandi umuntu byamumabiri iki gutunga ibintu byose byo mu isi ariko ntiyaka ubugingo bwe. Uwaguhereza ibintu byose byo mu isi byose, ibintu ufite ubu akakongeraho n'ibindi, ariko ukaba witeguye neza udashirikanya ko ubugingo buhoraho uzabubura, mbese ibyo bintu byakumarira iki? Mureke tujye dutekereza kuko Imana yaduhaye ubwenge. Ubundi mu myaka mike usigaje itari myinshi pe, kuko ngo ni 70 cyangwa myinshi ka 80, ariko hari n'abatasigaye bayimara. Nzi yuko tuba dusigaje igihe gito cyane, tugize ubwenge bukora neza nk'uko Imana akatumurikira, ubu twafata ibyemezo bikomeye cyane. Kuko n'ubundi umuntu utazabifata, ikintu cyose Satani amushukisha, urupfu rwo rurihuse niyo Kristo yatinda. Ubu dukwiye kuba abantu dufata ibyemezo, ntitugire ikintu na kimwe twemera ko cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Sawuli yagurishije bike, ibintu bitaza kumuteza ikibazo, ibintu bitagira icyo bikoraho mu mibereho ye. Uko niko natwe tugurisha. Yuda we yanze kugurisha burundu, hari abantu babihisha bakabyihamana nk'umusore w'umutunzi. Yuda ruka icyari tarukarindwi ati, umwe bakiri mu nzira, umwe aza aho arambwira ati ndagukurikira aho ujya hose. Ruka icyari tarukarindwi. Yesu Kristo ati ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu nge Kristo simfite ahantu na hato ho kugiraho nshyira umusaya mu mutima wawe. Nari muzika abantu bajya bakurikira Yesu kandi bakavuga ko bamukurikiye, nyamara hari ibintu bazi batigeze bagurisha. Mwari muzika abantu banabwiriza ubutumwa, mwari muzika ko Yuda yabwirije ubutumwa kandi abantu bakanihana, nyamara Imana izi neza ko Yuda yanze kugurisha ibyo mwari mubizi. Reka Imana muri kano kanya idufashe cyane. Reka ubwo twize ikisho kivuga ngo kugurisha ibyo utunze byose nk'icyangombwa simusiga mu mwiteguro w'imvura y'itumba, nababwiye ko turi mu isaha ya 11, turi mu ijwi rirenga riheruka.
uturi mu gisi kwiriye kuburirwa kuko n'ubu buryo bwose buri gushoboka bwo kubwiza ubutumwa mu gihe gito ntago bizaba igishoboka ijambo ry'Imana avuga ngo ubu ngubu mu minsi igiye kuza mike cyane inzira zose ubutumwa bwiza bunyuramo zigiye gufungwa kandi uko tugenda tujya mbere mubona yuko nibyo twari dufite mu myaka ibiri ubu byamaze gukurwaho n'ubu buryo ni igihe gito cyane ukakuweho reka mbinyige kugira ngo ubwo twiganye iki cyigisho kandi rwose twatubona ko turi mu mwanya neza ijuru ryiteguye riri gutanga imvura y'itumba tukaba turi mu gihe cy'ijwi rirenga riheruka tukaba turi mu isaha saa kumi n'imwe reka umuntu wese ye kuyifata nk'ibintu bidasanzwe reka umuntu wese ye kuyifata nk'ibintu bimeze nk'amatangazo nzi yuko n'ububyutse n'ivugurura bwamaze imyaka icumi ariko biragaragara yuko nabwo byasoje bimeze nk'aho hari abo bwagira umumaro n'abo butanagira umumaro reka Imana yakagahe gatono niduhaye ubwo ijuru rigiye gutanga umugisha umuntu wese ajugunye ikigirwamana cyose yiziritseho kandi abikora atazuyaje afata ibyemezo bidasanzwe abifatira ubugingo reka he kugira umuntu muri twe umera nk'umusoro w'umutunzi ngo Satana mushuke yumvira umurongo w'amategeko kurugera Imana itayumviraho abantu benshi babumva bagiye ngo bubahiriza amategeko nyamara Imana iberetse umurongo iyumviraho Imana ikoresheje teste abantu babona ko batayumvira kandi igihe Imana itubwira kugurisha ibyo dutunze byose no kwihana ibyaha byacu byose ugasanga icyo kintu ntituri kucyumva hari ibyaha twahishe tuzi nk'uko Imana atunze urutoki icyo ni igihamya cy'uko amategeko y'Imana tutayumvira nubwo mu bigaragara abantu bazi ko tuyumvira Imana itubwira ibintu bimwe tugomba kureka nk'ikime nk'ikizamini biduha kitwereka yuko imitima yacu itaromatana nayo neza imitima yacu igifite impu zombi ubu ngubu y'umuntu adafashe nk'umuntu wenda se ngo yada umuntu abantu benshi babazi ko badasambana kubera ko badafite abo baryamana nabo nyamara mu ijuru bashobora ko kuba bareba umuntu bakabona n'umusambanyi kuko ijambo ry'Imana rivuga yuko n'uwifuje aba yamaze gusambana iyo yagize igitekerezo muri wakumva ibyo bintu arabyemejwe ko akwiriye kuryamana agize amahirwe mu ijuru aba ari umusambanyi mbese n'abantu bangana iki bagira umujinya w'umurandura nzuzi kugeza ubwo umujinya rwose wageramo n'ibitutsi abo bantu naricanye kuko uretse yuko umuntu burya batinya itegeko rya leta kuko n'ababikoze ahita akareba igihano gufungwa burundu azakatirwa burya abantu benshi bakanabitinya ariko ndagira mbabwire ko burya umuntu aramutse nta kintu nabiri bumukoreho burya umuntu urakara kugeza ubwo atongana akaba yanatukana burya no kwica umuntu yamwica mbese ntidukwiriye gusaba Imana ikaduha imyumvire itandukanye n'iy'umusore w'umutunzi kugira ngo nk'uko ijambo ry'Imana rivuga tutagomeza kwiyita abakire nyamara turi abatindi bo kubabarirwa kugana Yesu ni twe yaravuze ngo iyo amategeko abantu bakiyarebera mu nyuguti bumva ko ngo amategeko bayubahiriza ariko iyo Imana yasobanuye mu buryo bw'umwuka amategeko araguka cyane niyo mpamvu niba ushaka kureba urugero Imana yumvira amategeko uzasome icyigisho cyo ku musozi cya Yesu Kristo nibwo uzabona urugero rw'abatahajuru nibwo uzabona yuko uburyo abantu bumva ibintu by'Imana biri hasi cyane y'umurongo Imana yifuza ariko babyumvaho reka nsoresha amagambo turi gusoza amagambo reka mu gice cya karindwi umurongo wa cyenda aravuga ngo nanjye kera nari muzima ntafite amategeko maze itegeko rije icyaha kirahembuka mpera ko ndapfa uyu ni Pawulo kera najyaga mbona ndi muzima ndafite amategeko mbese Pawulo ni ryari yabaye hadategeko Pawulo yari umufarisayo mu bafarisayo Pawulo yari yarize amategeko yose ariko ari kuvuga ati burya igihe ntari mfite amategeko najyaga mbona ndi muzima ngo ariko itegeko rije ahera ko arapfa itegeko ryo kwizera mwuka w'Imana amaze kurasira umutima we yamenye yuko ayo yibwira ko yubahirizaga yose burya yayishe ahubwo ahita akabona yuko ari ugucirwa kw'iteka nyamara igihe yari adafite amategeko yo kwiza itegeko ryo kwiza ritarabyuka mu mutima we Pawulo yajyaga abona ari mwiza ariko itegeko rije ahera akara itegeko ryo kwiza rigiye rizagera mu mitima yacu mwuka w'Imana akagera mu bitekerezo byacu hari ibintu twibwira ko dukiranukamo reka mbabwire muri iyi minsi
hari igihe ushobora kubwira abantu urugero Imana yifuza ko tugeraho abantu bagahita kuba kwita umwaka kubera yuko imyumvire yabo iri hafi cyane uburyo bumva amategeko y'Imana bayacagaguyemo nyamara uburyo babyumva ni uburyo burimo ikibazo gikomeye cyane nasomye amagambo gitabo cy'Iramuzitoro baravuga ngo baravuze ngo abantu babaye ibikuri cyane inati niko yavuze ngo abantu babaye ibikuri mu by'umwuka cyane ngo wabanyarukana gake cyane akabageza mu biremwa byera byo mu ijuru bahita kwabona uburyo umurongo bariho n'imico yabo yanduye reka Imana idufashe muri uyu mugoroba reka njye nawe mwuka Imana tugenderere reka adufashe kumvire umurongo amategeko y'Imana tubyumvire ku murongo dukwiriye kubyumvira reka twe kwishuka nk'umusore w'umutunzi reka twumvire itegeko ryitwa kugurishwa udutunze byose niba bidusaba kwatura kureka buri kintu cyose nimureke tujye imbere y'Imana nk'abantu bazi ko dusigaje agahika tucyane nk'abantu bazi yuko turi mu isaha umuntu wese ugiye kugira uburangare agiye gusigara ku nzira ibi ndabibabwira turi mu ikorosi aho umuntu ubu biri kudusaba kuryama amasaha make cyane ariko tugashaka mu maso y'Imana turi mu ikorosi abantu bajyaga bagera igihe bakajenjeka bakabakongera guhabwa indi mahirwe ariko turi mu mahirwe yanyu ibi mbabwira si ukubabeshya Imana idufashe cyane buri muntu wese rwose ahuguke twihane ibyaha byacu mu buryo butajenjetse kugira ngo tubashe kubona umugisha w'Imana ibyo ngibyo ni byo mbasabiye kandi nanjye ngisabira muri kano kanya mu izina rya Yesu amen adusenga Imana turagushimiye iteka Mana yacu tugushimiye kugira neza kwawe kwinje izina rya icyubahiro turi kureba ibyangombwa si musiga mu gihe turi kwitegura guhabwa imvura y'itumba iri gutangwa turi mu ijwi rirenga kandi ijwi rirenga ritangirana nuko imvura y'itumba yahageze none rero ubwo turi muri uwo mwanya uturinde kugukerensa iby'ijambo ryawe ritubwira ijambo ryawe ritubwira yuko nta n'umwe uzabona ihembura atabonye insinzi kwifutira imizigiraho mbese ubujyanije nke dufite ntibutwereka ko dukwiye kumara igihe kirekire turi iruhande rwawe uduhe kwicara imbere yawe kugira ngo tumenye ubugoryi bwacu uduhe kuba mu ijambo ryawe uduhe kuba nka Yohani wabonye afite umujinya n'ibindi bintu byinshi biri mu mutima we akagutumbira bigasoza urukundo rwawe ruhinduye umutima we mwami turinde gukerensa ibyo tubwira ni ukuri uduhe gufata ibyemezo tutajuyaje igihe uweze kubyiyoborera tugushimiye yuko watubaye ngo twatangiraga kandi tugushimiye yuko uduhaye gusoza amahoro ugomeze ufashe umuntu wese wakurikiye ibyo byigisho kandi bigiraho mukura naho bimugeza uturinde ko twava hano satani agahita akasahura ibyo twize ahubwo uduhe gufatiraho kugira ngo dushake mu maso yawe tudatezuka uhereye none kugeza ubwo Kristo azatunguka ku bicu kandi tuzi ko ari vuba cyane bidatinze mu izina rya Yesu tubisabye